Turi ku munsi wa kabiri w'ikiganiro cyacu. Reka nizere ko mumeze neza cyane. Mumeze mute? Reka nizere ko cyabaguye neza ku bantu cyabashije kugeraho. Ikiganiro cyacu cyitwa Impuguro za Mwene Siraki. Ni ikiganiro cyiza cyane twakomeye ku gitabo cya Mwene Siraki. Ndizera mumeze neza rero. Reka nanone tugaruke ku kiganiro cyacu, ikiganiro cyuzuye impuguro koko, ikiganiro ewana cyuzuye inyigisho utasanga ahandi. Mu gitabo cya Mwene Siraki ari naho twakuye inkomoko y'ikiganiro cyacu cyitwa Impuguro za Mwene Siraki. Reka nizere ko bameze neza. Uyu munsi turarebana ku bintu bitatu Mwene Siraki atubwira. Uyu munsi turarebana ku mujinya ndetse no kwihangana, turarebana ku kwicisha bugufi, gukunda no gutinya Uhoraho. Turarebana kandi ku kudahemuka mu bigeragezo. Mwene Siraki ibyo bintu arabivugaho iki? Yabitwigishijeho iki? Nicyo tugiye kureba uyu munsi. Mwene Siraki twaramubonye uwo ari we mu kiganiro cy'ikaze cyangwa se cy'ibanze, twarabibonye byose. Uyu munsi rero turi ku munsi wa kabiri w'ikiganiro cyacu Impuguro za Mwene Siraki. Ndizera kandi muri kugikunda cyane mwese. Reka duhere ku bijyanye n'umujinya ndetse no kwihangana. Mwene Siraki yaranditse ngo: "Umujinya w'ubusa nta shingiro uba ufite, kuko umutwaro wawo urimbura nyirawo." Arandika kandi ngo: "Umuntu witonda arihangana, agategereza umwanya uboneye, maze amaherezo ibyishimo bikamugarukira." Umuntu witonda kandi ngo ahisha amagambo ye, agategereza umwanya uboneye, maze ubwenge bwe bukamamazwa na benshi. Ngiryo isomo rya mbere. Kugira umujinya ntacyo bimaze, umujinya w'ubusa nta shingiro, kubera ko ngo umutwaro wawo ni wowe wenyine ubwawe urimbura. Niyo mpamvu udakwiye kugira umujinya w'ubusa. Nta n'impamvu zo kugira umujinya kuri Mwene Siraki, niko akubwira. Akubwira ko kwihangana bituma byose bishoboka, bituma ubwenge bwawe bwamamazwa na bose, bukamamazwa na benshi n'imbaga ya bose. Ngiryo itandukaniro riri hagati y'umujinya ndetse no kwihangana. Turi mu kiganiro Impuguro za Mwene Siraki. Atubwira kandi ku kwicisha bugufi, gukunda ndetse no gutinya Uhoraho. Atubwira ko mu bigega by'ubuhanga hahunitsemo amagambo y'ubwenge, ngo ariko gukunda Imana ngo bitera ishozi abanyabyaha. Ngo urifuza ubuhanga? Jya ukurikiza amategeko. Twarabibonye mu kiganiro cyacu cya mbere, twabonye inkomoko y'ubuhanga, twabonye ko gukunda Uhoraho ndetse no kumutinya no kubahiriza amategeko ye ariho ugira ubuhanga, niho ukura ubuhanga. Iyo ukunda Uhoraho uba ufite ubuhanga. Tubigarutseho mu kiganiro cyacu cya kabiri. Arakubwira ngo niba ushaka ubuhanga, jya ukurikiza amategeko, maze Uhoraho azabukugabira bwose uko ubushaka. Ngo kandi rero ubuhanga n'ubumenyi ni ugutinya Uhoraho, kandi ikimushimisha ni ubudahemuka n'ubwitonzi. Ngo ntugateshuke ku gitinyiro cy'Uhoraho, cyangwa ngo umuyobokane uburyarya. Uzirinde no kuryarya abandi, kandi ngo ujye ufata umunwa wawe. Ntukikuze wowe ubwawe, utazava aho ugwa, maze ukirahuriraho ikimwaro. Ngo kandi Uhoraho yatangaza amabanga yawe yose, akakwereka mu ikoraniro rwagati, kuko wanze kumutinya no kumwubaha, kandi umutima wawe. ukaba wuzuye amayeri. Ngiryo isomo rya kabiri: kwicisha bugufi, gutinya no gukunda Uhoraho. Ntukagire uburyarya, ntukaryarye Uhoraho cyangwa uryarye abandi, ngo kandi ujye ufata umunwa wawe, bitazatuma ibyo uvuga bikugarukira, Uhoraho akaba yagutamaza. Ngibi ibyo kwicisha bugufi, gukunda no gutinya Uhoraho. Reka turebe icyigisho cya gatatu: kudahemuka mu bigeragezo. Aratubwira ati: "Mwana, niba wiyemeje gukorera Uhoraho, tegura umutima wawe kuzihanganira ibigeragezo. Umutima wawe uzaba umunyamurava, ngo kandi ugire ibitekerezo bihamye. Ntugakangarane mu bigeragezo, uzamukomereho woye kumutatira. Bityo uzakuzwa no ku munsi wawe wa nyuma. Ibikubayeho byose ujye ubyemera, kandi ujye wihanganira amagorwa aguca intege, kuko ngo zahabu yungururirwa mu muriro, n'intore zikagaragarira mu makuba. Uziringira Uhoraho azagutabara, uzajya unyura inzira iboneye kandi umwizere." Izi ni impuguro za mwene Siraki. Ushaka gufasha abandi, wabasharinga kino kiganiro cyangwa se ukababwira ko Jero Entertainment yaziye igihe, ifite ibiganiro bigiye bitandukanye kandi byiza. Reka rero dusoreze ahangaha, tuzagaruka ubutaha tureba ayandi masomo, tureba izindi mpuguro.